Haleluya. Ndagusuhuje inshuti muvandimwe mu izina ry'Umwami n'Umukiza wacu Yesu Kristo. Nejejwe uyu mwanya no kuba ngiye gufatanya nawe kwiga ijambo ry'Imana. Ni umwanya uruta indi yose ishobora kuboneka munsi y'izuba. Ni umwanya wo kuvugana n'Umuremyi w'ibiriho byose. Ni umwanya wo kuvugana n'Umuremyi w'imitima mishya ya yindi yabaye akahebwe. Wari umwanya tugiye gutegera amatwi tukumva uvuga amagambo ahesha ubugingo, kandi nta handi yavugira atari mu ijambo rye. Ni umwanya kenshi dukerenza, ariko kandi ni umwanya uzanaza mu rubanza, kuko ijambo ry'Imana riratubwira mu gitabo cy'Umubwiriza isomo nifuza ko duheraho dutekerezaho. Ibi biba bibereyeho kugira ngo twisuzume aho Imana itwereka ubushake bwayo, yarangiza ikadushyira amahitamo imbere. Aho umubwiriza abwirijwe n'Umwuka w'Imana mu gice cya 12 umurongo waho wa 13 yagize ati, iyi niyo ndunduro y'ijambo, byose byarumviswe. Wubaha Imana kandi ukomeze amategeko yayo, kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu wese, kuko Imana izazana umurimo wose mu manza, n'igihishwe cyose ari icyiza cyangwa ikibi. Muri make, mu rubanza rw'Imana hazitabwaho buri kintu cyose n'amahirwe umuntu yagize yo kwiyegurira Imana. Iyo ijambo ry'Imana rivuzwe, ibiganza bya Kristo biba biramburiwe buri muntu wese, byiteguye kumwakira, kandi ukeneye imbaraga utentebutse akongerwamo imbaraga. Rero ndifuza ko uyu mwanya watubera umwanya w'umugisha, ukatubera umwanya wo gusubizwamo imbaraga, ukatubera umwanya wo kuvugurura isano dufitanye n'Imana, ukatubera umwanya wo kuyiyegurira tukaba mu maboko yayo. Tugiye kwigana icyigisho gifite umutwe ukubiye mu kibazo kibaza ngo mbese niki kigiye kuba? Niki kigiye kuba? Ijambo ry'Imana rivuga byinshi ku gihe tubayemo, ku gihe dusohoyemo, ndetse n'ibigomba kugikurikira. Maze iminsi nitegereza umuvurungano, gukozwa epfo na ruguru, kubura irya nino biri ku isi, binyuze mu ntambara zisa nkaho zimaze kumenyerwa, kandi harimo hameneka amaraso y'abantu Imana yaremye ibakunda. Nkitegereza ibishyitsi birimo biba ku isi, nkitegereza inzara imaze kuyogoza ibihugu byinshi, nkitegereza indwara z'ibyorezo ziriho, zaba izizanwa n'abantu ku bushake bwabo bitewe n'icyo bagendereye, zaba iziza zitunguranye, ariko ibyo byose birahari, kandi ibyo byose bigendereye kubuza umuntu epfo na ruguru. Nyuma yo kwitegereza ibyo bintu byose, hari icyo ijambo ry'Imana riba ryaravuze. Rero reka mbere y'uko tujya mbere twicishe bugufi maze dusenge. Urakoze Mana idukunda, urakoze kuko uduhaye umwanya kugira ngo twumve iri jambo ryawe, uvugane n'umutima wa buri wese. Imvugo yanjye yuzuye amakaraza no kutavuga ibintu ngo byumvikane uyikoreremo. Umwuka w'Imana aganiriza umutima w'umwana wawe wese. Duhe kubona ko iki gihe turimo atari icyo gukina, duhe kubona ko igihe turimo atari igihe cyo kubona ibintu biri kuba ngo tubyitiranye n'ibyashize, ahubwo duhe umwiteguro w'umutima. Uturinde gukangarana no kugira ubwoba, ariko duhe kukwiyegurira Mukiza mwiza. Reka Umwuka Wera abane nanjye, Umwuka Wera abane n'unyumva, udushoboze gufata ibyemezo bizima dushingiye ku ijambo ryawe rivuga, kuko ari ryo ryonyine muyobozi utibeshya. Uduhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cyaho cya 24, Yesu yashyize muri icyo gice urutonde rurerure rw'ibyagombaga kubaho mbere y'uko Yerusalemu irimbuka, ndetse na mbere y'uko isi yo muri iki gihe cyacu irimbuka. Ubwo ni ubuhanuzi burebure, ariko iyo tugeze no mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka mu gice cyaho cya 21,
ndifuza ko abafite Bibiliya tujyanayo kugira ngo tusome amagambo ahanditse. Naho Yesu yagaragaje ikindi kintu gikomeye, aho yavugaga ibyerekeranye no kurimbuka kwa Yerusalemu n'ubundi no kugaruka kwa Yesu. Ni ibintu bibiri Kristo atakunze gutandukanya, kuko ibyabaye mu kurimbuka kwa Yerusalemu ibyanditswe bivuga yuko ari ishusho nto y'ibigomba kubaho mu gihe giheruka, ubwo isi izaba irimburwa uko yakabaye. Yesu arababwira ku murongo wa 10 ati, ishyanga rizatera irindi shyanga n'ubwami butera ubundi bwami. Tugende gakeya. Mbese mwitegereza intambara uburyo amahanga ashyamirana, abantu bakarasana, abantu bakagaba ibitero kuri bagenzi babo? Hera muri Kongo, reba intambara zihari. Zamuka muri Ukraine n'Uburusiya, noneho reba impuha z'intambara zihari, aho bawumva ibihugu bikomeye cyane birimo bishyamirana mu buryo bw'amagambo, kandi nabyo biba bitugaragariza ko bishobora kuba byakocorana umunsi ku munsi, isaha ku isaha. Nyamara nshuti, wibuke ko muri izo ntambara, muri iyo mivurungano, abantu Imana yaremye bakunda baba barimo bapfa nk'ibimonyo. Ibintu abantu bavunikiye, ibikorwa remezo bashatse bigasoza bigize Imana, kuri bamwe biri kurimbukira imbere y'amaso yabo babyitegereza. None se bafata misile bakayohereza mu nyubako ndende nini ntiyishyire hasi? Mutekereza ko ibaratwaye amafaranga angana iki? Mutekereza ko ibaratwaye igihe kingana iki? Reka mbabwire, nta kintu na kimwe mu isi cyo kwishingikirizaho. Yesu ati, kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye. Nshuti yanjye, twirengagije ibishyitsi byabaye mu 755, ishyitsi cyitiriwe Lisbonne, ibihumbi byinshi by'abantu bigatikira. Tukirengagiza ibindi bishyitsi byabaye mu myaka itambutse, jya muri kino cyumweru kidusoje urebe igishyitsi cyabaye kikibasira cyane cyane Turukiya, Turkey ndetse na Syria. Mu cyumweru gishize, mu minsi nk'itatu ishize, batangazaga yuko ibihumbi bigera muri 28 by'abantu, ubuzima bw'abantu bumaze gutakara, bamaze gupfa. Ese nshuti yanjye ni iki watanze? Ese no kuri mu gihugu kitagerwamo n'umutingito? No kuri ahantu hari ubwirinzi buhambaye ku buryo ibyo byabaye muri Syria, ibyo byabaye muri Turukiya we bitakugeraho? Oya, ni amahirwe yandi Imana itanga kugira ngo umuntu yisuzume, kugira ngo umuntu yitekerezeho, yibaze ngo mbese ibi ni ibiki biri kuba, kandi n'iki kizabikurikira. Kwibaza ibibazo nk'ibi bibasha gutuma umuntu atishingikiriza ku bwenge no ku mbaraga bye cyangwa ubuhanga bwe cyangwa se ku butunzi bwe, ahubwo akishingikiriza ku Mana yonyine, akaba ariho yubaka. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo nimubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibindi byose muzabyongererwa. Ariko umuntu we aba ashaka kubicurika, akabanza agashaka ibyo by'inyongera, none ubwami bw'Imana bukaza nyuma. Kandi ubwo uwo nubitekerezaho, hari n'abandi batabiha agaciro kandi benshi. None ijambo ry'Imana riratubwira ngo hazabaho ibishyitsi hamwe na hamwe. Wowe ubasha kuvuga uti nge nta kibazo mfite, wenda hari nibereye ahantu hatari ibyo bishyitsi, ahantu ndi izo ntambara ntazihari, nta n'impuha zazo, igihugu cyacu kirarinzwe. Ariko ndagira ngo nkubwire nshuti, ntabwo ari uko muri Syria, ntabwo ari uko muri Turukiya hatari abasirikare, ariko hari ibintu bibasha kuza kikaba nta gisirikare na kimwe cyo ku isi cyabihagarika. Kubera iki se? Hari ibintu Imana yemera ko biba ku isi kugira ngo ikangure abitwa yuko ari ubwoko bw'Imana, bityo ubwabo bitegure kandi bavuze impanda kugira ngo n'abandi bari hirya no hino ku isi bitegure. Kuko ijambo ry'Imana mu gitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, ku ngingo ivuga ngo ibihe by'umubabaro bitegereje cyangwa se bitwegereje, ni kuri paji ya 16 baranditse ngo igihe cy'amakuba agomba kugenda yiyongera kugeza ku mperuka kiri hafi cyane,
nta munota n'umwe dufite wo gupfusha ubusa. Isi ihangayikishijwe n'umwuka w'intambara. Mbese uwo mwuka w'intambara urahari? Naguhaye ingero, kandi hari n'izindi nawe waba uzi, kuko njyewe ntago ndi umushakashatsi, hari izindi waba uzi kundusha. Twugarijwe mu buryo budakebakeba n'igihe cy'amakuba. Amakuba atarigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho. None rero twebwe twimereye nk'abakobwa basinziriye, tugomba gukanguka tugasaba umwami Yesu ngo adupfumbatishe amaboko yahoraho kugira ngo atwambutse ibihe by'urubanza biri imbere yacu, turi mu mutekano wuzuye. Nshuti yanjye, umutekano wuzuye uri muri Yesu. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo nimushaka Uwiteka bigishoboka akabonwa, nimumwambaze akiri bugufi. Yesu aracyaturamburiye ibiganza. Nshuti, reka mbabwire, iyo usomye Zaburi usangamo amasomo menshi avuga yuko imbabazi z'Imana zihoraho iteka ryose. Wakibaza ngo ni gute imbabazi ziva ku bantu? Mu gitabo cy'imigani haranditswe ngo narabahamagaye muranira, nabaramburiye amaboko ntihagire ubyitaho, nanjye nzabakina ku mubyimba icyo mwatinyaga kibagezeho. Ntabwo Imana ari ikura imbabazi ku bantu bayo, oya, ahubwo abantu nibo birukana imbabazi z'Imana kandi bakagenda bazihunga, bakagenda bongera intera ibatandukanya n'imbabazi z'Imana, kugeza ubwo bagera mu mwanya Imana ibasha kubahamagara ntibumve. Rero mu gihe isi yatangiye urugendo rwihuta rugana mu kurimbuka, mu gihe tubona ibimenyetso byihuta umunota ku munota, isegonda ku isegonda, bigaragaza ko isi iri kwegereza umusozo wayo, abana b'Imana tugomba gushakira ubuhungiro muri Yesu honyine, we rutare rwisungwa iteka. Isi iri kugenda irushaho gusuzugura itegeko iryo ari ryo ryose mu mategeko 10 y'Imana, tutirengagije n'amategeko y'ubuzima. Vuba aha imidugararo ikomeye igiye kwaduka hagati y'amahanga. Mbese ibi biracyari ubuhanuzi? Oya rwose. Nawe ubasha kuba umuhamya w'uko ibi ngibi atari ubuhanuzi, ahubwo bwamaze gusohora. Imidugararo itazigera ihagarara kugeza igihe Yesu azagarukira. Ndagira nkubwire ngo ntuzategereze ko isi izongera kugira igihe cy'amahoro. Oya, ntabwo ijambo ry'Imana ribidusezeranira. Turi ku nkengero y'igihe cy'amakuba, kandi dutegerejwe n'imibabaro tudashobora gupfa kwiyumvisha. Nshuti, twegereje akaga karuta kigeze kubaho mu bihe byose. Ubwo ngeze ku gihamya cya 7 kuri paji ya 16 mu gitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka. Twegereje akaga karuta kigeze kubaho mu bihe byose. Ibihano by'Imana bigiye kwiyongikanya vuba. Inkongi z'imiriro. Zaburi 19:20 mwumvise inkongi z'imiriro zibasiye cyane ishyamba rya Amazone, iryo abenshi bita ibihaha by'isi. Ibyo mwarabyumvise, kandi n'uyu munsi inkongi z'imiriro ntabwo zahagaze. Ujya kumva ngo ishyamba muri Kongo ryahiye. Rero ntukajye ubona ibyo bintu ngo uvuge ngo niko byahoze, ahubwo ijambo ry'Imana riba ryarabivuze mbere. Ibihano by'Imana bigiye kwiyongikanya vuba. Inkongi z'imiriro, imyuzure mu Burayi, Ubudage n'ibindi bihugu byinshi byo mu Burayi, imyuzure irabyibasira mu buryo budasanzwe, igatembana amamodoka, igasenya amazu, ibikorwa remezo abantu baba baragize ibigirwamana, akenshi birindimukira imbere yabo babyitegereza, kuko nta kintu na kimwe babasha kubikoraho. Imitingito. Ibyo muri Turukiya nabivuze. Kandi saho gusa mu Rwanda murabyibuka ejo bundi Goma ibyahabereye, bitewe n'ibirunga ngo byarutse. Ariko hari aho n'ubushakashatsi bw'abantu bugarukira mu bandi. Niba ibihumbi bigera kuri 33, mu kanya nahoze mbireba kuri BBC, aho ibihumbi 33 by'abantu bamaze gupfa, nabibonye bimaze amasaha 5 bishyizweho iyo nkuru itangajwe, kandi na ONU yabyemeje. Bivuze ngo abantu bari gutikira. Mbese mutekereza ko ahantu hapfuye ibihumbi 33 by'abantu, amazu yasenyutse yangana iki? Mutekereza ko ibintu byangiritse bingana iki? Ariko ndaza gukomoreza gato
ku kintu Satani agiye kuzabyaza ayo mahano arimo abera ku isi. Kandi ibyo byose bigendanye n'imyuzure, inkongi z'imiriro, imitingito, biherekejwe n'intambara n'imivu y'amaraso. Nta muntu wo ku isi ubasha kumenya abantu ku isi bapfa bitewe n'intambara, kuko imibare n'imwe itangazwa n'ibinyamakuru kenshi barimo no kubeshya. Imana yonyine niyo izi abantu bapfa bishwe n'izi ntambara zitewe n'ubushyamirane bw'ibihugu. Ariko Imana yatubwira ngo twegereje akaga karuta kigeze kubaho mu bihe byose. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana 14:29, Yesu amaze kubwira abigishwa be iby'ibihe bazanyuramo, yarababwiye ngo dore mbibabwiye bitaraba, kugira ngo nibiba muzizere. Rero nshuti yanjye, tubayeho mu gihe Imana iri kongera kurarika buri muntu wese n'uvuga yuko yizera, kuko ntabwo ibi Yesu yabibwiye abapagani. Abo yabibwiraga ni intumwa ze, ni abamukurikiye. Ariko arababwira ngo mbibabwiye bitaraba kugira ngo nibiba muzizere. Rero nshuti, niba unitwa ko wizera Imana, ongera ubitekerezeho neza, utekereze ku gihe tubayemo, ndetse wibaze ku magambo Yesu yavuze ngo mbese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi. Ntabwo ari ukwizera kubonetse kose, ahubwo ni ukwizera gushingiye ku ijambo ry'Imana. Mbese Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi wabigize umuyobozi w'imibereho yawe? Mbese ubisoma kangahe? Bigira umwanya ungana iki mu bugingo bwawe? Ibihe by'amakuba biradutegereje, ibihe by'amakuba biradutegereje. Rero dukwiriye kuba maso. Hari ikintu cyiza nkundira Imana. Mbere yuko hagira ibintu bidasanzwe biba ku isi, ibanza gukoresha abagaragu bayo ikaburira abantu bayo. Nkuko byagenze mu gihe cya Nowa. Ndi kureba umusaza Nowa, Imana imubwira iti abantu bo mu isi bakabije ubugome, none ngiye kubarimbura, genda ubaburire. Nubwo Imana imenyererezo mu itangiriro yari izi neza ko abantu bazinangira kugeza ubwo harokoka Nowa n'umuryango we gusa, ariko Imana ntiyibujije gutanga umuburo. No mu gihe cya Loti, abamarayika bingingiye Loti baramubwira bati genda ujye kubwira abakwe bawe ibyerekeranye n'uko Sodomu igiye kurimbuka. Ariko baramusetse, bifata amayunguyungu bazamura ijosi, baravuga bati muze, noneho byakugendekeye bite? Ariko ntago bari bazi ko mu minota mike bagiye gusakirana n'igihano cy'Imana. Abagiye bizera ubutumwa bwayo bwagenewe igihe cyabo kandi bakagendera mu kwizera kwabo bumvira amategeko yayo, bagiye barokoka ibihano byageze ku basuzuguye kandi bakagaragaza kutizera kwabo. Amen. Rero umuvandimwe, urumva ko Imana igihe cyose ibanza gutanga umuburo kugira ngo udasuzuguye uwo muburo bwe akawakira abashe kubona ubuhungiro kandi bwizewe. None niki kigiye kuba? Ijambo ry'Imana ryatubwiye ko ibi bintu bititeguye guhagarara. Ntabwo byiteguye guhagarara. Nubwo hakumva ngo muri Kongo intambara yahoshe, mu Burusiya ntuzumva yahoshe. Nubwo muri Ukraine wakumva ngo byahagaze, ntabwo bizarangira ngo isi yose igiye mu mutuzo, uzumva Ubushinwa bwahagurutse nabwo bukarasana na Amerika cyangwa n'ibindi bihugu. Isi igomba kubuzwa epfo na ruguru kugira ngo ikibazo cy'inzara gifate indi ntera, bityo ubuhanuzi bwavuzwe n'ijambo ry'Imana bukunde busohore nta nkomyi. Kuko Yesu yavuze ngo mbibabwiye bitaraba kugira ngo nibiba muzizere. None muri iki gihe giheruka ni iyihe turufa Satani agiye kwifashisha kugira ngo ibi bintu byose abifate abyegeke ku bakomeza amategeko y'Imana? Igitabo cyitwa Intambara Ikomeye, kuri page 415. Uretse wumve 415 hari amagambo dusoma avuga ngo Satani nanone, page 414, Satani nanone akorera no mu biremwa kugira ngo yigarurire abantu benshi batiteguye, yigisha amabanga y'imibereho y'ibyaremwe, kandi akoresha imbaraga ze zose gutegeka ibintu byose mu gihe cyose Imana ikibimwemereye.
ubwo Imana yamuhaga uburenganzira bwo kubabaza Yobu, mbega ukuntu imikumbi n'amashyo, abagaragu, amazu, abana byose byayoyotse mu mwanya muto, icyago gikurwa n'ikindi. Imana niyo ikingira ibiremwa byayo kandi ikabirinda imbaraga z'umurimbuzi. Nyamara abakristo basuzuguye amategeko ya Yehova, kandi Uwiteka azasohoza icyo yavuze, ko azahagarika gusuka imigisha ye ku isi, kandi akura uburinzi bwe ku bagomera amategeko ye, bakigisha abandi kandi bakabahatira kugenza nkabo. Satani agenza uko ashatse uwo ari we wese Uwiteka yakuyeho uburinzi bwe. Azihanganira bamwe kandi bahirwe, kugira ngo umugambi we ujye mbere, abandi abateza ibyago, maze abemeze ko Imana ari ibateje ako kaga. Ubu byashoboka yuko nk'abantu bari muri Syria, nk'abantu bari muri Congo, bageraniwe n'urupfu, bari mu kaga gakomeye cyane, bavuga batari kuki Imana yemera ibintu nk'ibi ngibi. Nyamara reka mbabwire, uko abantu bashobora gusaya mu bibi, uko ibihugu bigenda birushaho kwijandika mu byaha, niko bagenda bigiza hirya uburinzi bw'Imana. Kandi uko bigiza hirya uburinzi bw'Imana, niko imbaraga y'umurimbuzi ibigenda irushaho kubagota. Niyo mpamvu muvandimwe, wikwitotombera Imana ko siyo nyirabayazana. Ntabwo Imana ariyo yatumye Yobu agerwaho na kariya kaga kose. Yarasabwe. Icyo Imana yakoze ni ukwemerera Satani ko ibyo bintu byabaho. Ntabwo ari Imana yabikoze rero. Ntabwo Imana irimbura, ntabwo Imana yica. Niyo mpamvu Imana yemeye ko Yobu ageragezwa, kuko yari izi ko ubugingo bwa Yobu bwomatanye nayo, ari mu biganza byayo. Buriya n'uwaba ari muri Syria, n'uwaba ari hariya muri Turukiya, n'uwaba ari muri Ukraine, n'uwaba ari hirya no hino hatandukanye, hari intugunda, hari n'intambara, ariko akaba afite ubugingo buhoraho muri Kristo. Yesu yaravuze ngo ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azabaho. Rero ikiba gihangayikishije cyane ni ukubona abantu badafite Kristo mu mitima yabo, ni ukubona abantu batiteguye kuzahagarara imbere y'intebe y'imanza, barimo bagubwaho na biriya bikuta biremereye bikabica, barimo barengerwa n'imyuzure, barimo baraswa ibisasu bikomeye cyane bagapfa nta byiringiro bafite. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. None Satani ari guteza indwara z'ibyorezo, kuko ahangaha uretse ubyumve barabivuze. Paji 414 mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, ngo nyamara abakristo basuzuguye amategeko ya Yehova, kandi Uwiteka azasohoza icyo yavuze, ko azahagarika gusuka imigisha ye ku isi, kandi akura uburinzi bwe ku bagomera amategeko ye, bakigisha abandi kandi bakabahatira kugenza nkabo. Satani agenza uko ashatse uwo ari we wese Uwiteka yakuyeho uburinzi bwe. Azihanganira bamwe kandi bahirwe, kugira ngo umugambi we ujye mbere, abandi abateza ibyago, maze abemeze ko Imana ari ibateje ako kaga. Oya, ibintu niwe ubikoze, ariko arabifasha byegeka ku Mana. Uko niko Satani yamye akora. Igihe yiyereka abana b'abantu nk'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose, azateza indwara z'ibyorezo. Ijambo ry'Imana riduhishuriye ko n'indwara z'ibyorezo ziri ku isi ni Satani uziteza kandi akorera mu bantu, kugezaho imidugudu n'ibirorero bisigara ari ibidaturwa n'amatongo. Ubu Satani iyo yitegereje amazu ari gusenyuka kubera imitingito n'abantu bari gupfa, akubita agatwenge k'ibyishimo kuri we, yishimira ko abantu barimo bapfa nk'ibimonyo. Arishima. N'amagingaya ari ku murimo we. Niba ijambo rivuze ngo n'amagingaya, n'uyu mwanya tuvugana, hari abashaka ko barara mu miborogo barira kubw'inshuti zabo n'abavandimwe. Hari abashaka ko barara barira bahangayikishijwe n'uburyo bazishyura amafaranga ya banki, kubera ibiza byaje bigasenya, kandi akaba nta buryo azasobanura ko ayo mafaranga atagomba kuyishyura kuko yasenyewe n'ikiza. Ni bangahe bari kuryama badasinziriye? Za stress ziraza guhitana abantu bangana iki? N'amagingaya ari ku murimo, ntago ajya aruhuka, nta wundi murimo afite keretse uwo kuburabuza abantu. Satani arateza impanuka, arateza ibyorezo mu nyanja no ku butaka. Satani ateza n'impanuka.
indege ikaba ari mu kirere, akohereza abadayimoni bakagenda bakayinyeganyeza kugeza bayituye hasi, abantu bagapfa, ibihugu bigahomba, amakampani agakinga imiryango. Umuriro wa kirimbuzi, imiriro hirya no hino, umuraba ukaze, imyuzure, inkuba, imiyaga y'ishuheri, kubura epfo na ruguru, ibishyitsi birongeye biravuzwe hirya no hino, kandi mu buryo bwinshi imbaraga ze ziri ku murimo. Yarari ku mwero w'ubutaka, maze inzara n'ubwihebe bigakurikiraho, ahumanya umwuka wo mu kirere, maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka. Ibyo byago bizarushaho kwaduka ku isi. Umva nshuti yanjye, ntabwo ibyo bintu bizahagarara. Ijambo ry'Imana riravuze ngo ibyo byago bizarushaho kwaduka ku isi, ari nako birimbura. Dushaka ubuhungiro mu Mana. Kurimbuka kuzaba ku bantu no ku nyamaswa. Isi iri mu cyunamo, ihindutse amatongo. Koko isi rononeka yihindutse amatongo, izarimbukana n'ibikomerezwa byayo. Isi yandavujwe n'abayituye, kuko bishe amategeko y'Uhoraho, ntibubahirije amateka ye, bishe n'isezerano rihoraho cyangwa isezerano ridakuka yagiranye nabo. Ayo magambo tuyasoma muri Yesaya 24 umurongo wa 4 n'uwa 5. Amagambo tugiye kugeraho ari nayo mpamvu yatumye nkora kino cyigisho kibaza ngo ni iki kigiye kuba. Hirya yo kubona izi ntugunda ziri ku isi, hirya yo kubona uburyo n'amahanga ari kwibaza uko yabona igisubizo cy'iyi mitingito, ubu ntabwo nzi amanama ari gukorwa na biriya bihugu byagezweho na birabiza, ntabwo nzi amanama ari gukorwa atandukanye kugira ngo agerageze guhagarika intambara ziri hirya no hino ku isi batiteguye kuba babonera igisubizo cyazo. Ibyo byose ntabwo mbizi, ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo ibyo bintu byose bibi Satani agiye kubyegeka ku bakomeza amategeko y'Imana. Abantu b'Imana, paje 415. Kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko abakorera Imana ari bo bateje ibyo byago. Itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinja bubahiriza amategeko y'Imana ko ari bo nkomoko y'ibyo byago byose, bahore babahindura abagome. Hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato yo ku munsi wa mbere w'icyumweru dimanche. Kubw'ibyo icyo cyaha cyateje ibyorezo ngo kikazahagarara ari uko umunsi w'icyumweru umaze guhatirwa abantu bose. Laudato si niyo ivugwa aha ngaha. Yagaragajwe nk'igisubizo, aho bagaragaje ko kugira ngo ibiza bishire, imitingito, ibyorezo, kubura epfo na ruguru birangire, inzara zirangire, ko ari uko hashyirwaho umunsi w'icyumweru, kuko hari agatsiko k'abantu bakomeza isabato, bityo bakaba bari kurakaza ijuru banga kubahiriza umunsi w'isabato y'ubupapa, icyumweru. Iki kirego rero cyarezwe kera umugaragu w'Imana Eliya, igihe Isirayeli yashayishaga mu bibi iyobowe na Ahabu n'umugore w'umupagani witwaga Yezebeli. Abisirayeli bagatangira gusenga ibigirwamana Bali na Ashera, bityo Uwiteka akamera nk'ubakuyeho uburinzi bwe, akohereza Eliya kujya gutangariza ibihano Isirayeli. Isirayeli ikamara imyaka 3 n'igice nta mvura ikandagira ku butaka bwayo, inzara ari nyinshi mu gihugu. Igihe imyaka 3 n'igice yari irangiye, Imana ikabwira umuhanuzi Eliya kujya kwiyereka umwami, kujya kubonana na Ahabu. Ahabu akimubona, nubwo ngo yabivuze afite ubwoba bwinshi, ariko yaravuze ngo mbese uraje, mbese ni wowe n'umuruho wateye Isirayeli? Ahabu yarafashe ibyaha bakoze bigatuma imigisha y'Imana ibakurwaho, abyegeka kuri Eliya. Ariko Eliya mu mbaraga y'Imana yaramubwiye ngo erega sinjye wateje Isirayeli umuruho, ahubwo ni wowe n'inzu ya so ko mwisha amategeko y'Imana. Ibyanditswe bitubwira ko mu gihe umwuka w'Imana ari kugenda kurwa mu isi buhoro buhoro, bitewe n'uko abantu bari kugomera amategeko y'Imana hafi ya yose, bakayica nta rutangira, bari kugenda bigizaho uburinzi bw'Imana, kandi ibyo biri kugenda bihamagara umwuka w'intambara mu bihugu byinshi bitandukanye, biri kugenda bihamagara inzara, biri kugenda bihamagara ibyorezo, biri kugenda bihamagara ibintu bigomba kubuza abantu epfo na ruguru. Bityo nshuti yanjye,
ubuhungiro buri mu Mana gusa. Nimushaka Uwiteka bigishoboka akabonwa, kuko ibi bintu byo ntibizahagarara. Ibyo bintu Ahabu yageretse kuri Eliya niko za leta zo ku isi ziyobowe n'ubupapa bagomba gufata ibintu byose biri ku isi, inkongi z'imiriro, imyuzure, iyi mitingito ihari, izi ntambara, inzara, byose bakabyegeka ku bantu b'Imana. Mbese uriteguye icyo kintu? Kuko ibi nabyo byari ngombwa yuko mbivugaho. Ni umutego Satani ari kugenda ategura neza kugira ngo abone uko agusha mu rushundura ubwoko bw'Imana. Rero indirimbo tugirira avuga ngo vuza impanda yumvikane hose, Yesu agiye kuza. Ubwo umwuka w'Imana ari kugenda kurwa mu isi buhoro buhoro, ntabwo asubira mu ijuru, ahubwo uhabwa abarimo basenga basaba guhabwa umwuka w'Imana. Bityo mu gihe bamwe bari kugenda bahinduka ibicamuke binyuze mu kwanga amategeko y'Imana, abandi bari kugenda bongererwa urugero rwa mwuka wera kugira ngo babashe guhagarara nk'abahamya, bahagarare nk'igiti cy'isedara muri iyi minsi isoza amateka y'isi. Nshuti yanjye rero, itegure wirangazwa n'iby'iyi si ngo wirengagize amategeko y'Imana. Wibura ibihe byo gusabana n'Imana ngo ni ubutunzi, kuko buri kurimbuka abantu babureba nta n'ubushobozi bafite bwo kubutangira. Nese ubu mu ntambara abantu bari kuza bagaterura ibyabo bakabitwara muri Kongo bangana iki? Ibintu yaruhiye imyaka 10 bakabitwara umunsi umwe. Amaze abantu bubatse bakayazamura mu buryo bukomeye cyane, bakirengagiza Imana, bakanga kumva imiburo yayo, bamara kuyageza hejuru igishyitsi kikaza kikabirambika hasi, kandi yaranze Imana. Ibyo bintu bimaze iki? Yesu ati umuntu byamumarira iki gutunga ibyo mu isi byose niyaka ubugingo bwe? Byamumarira iki? Oya, bitekerezeho neza. Umuntu agakora akagura imodoka ye nziza, ariko hakaza umwuzure ukaza ukayitembana ukayitwara, ntamenye n'irengero ryayo, ntamenye naho yayibariza. Umuntu akubaka inzu ye, igishyitsi kikaza kikayinyeganyeza kikayitura hasi, no kongera gusiza ngo abone ikibanza bikaba bidashoboka. Yesu ati nimubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Ntabwo kugera ku bintu ari bibi, nta nubwo tuzanga kubaka ngo igishyitsi kitaza kikabisenya, ntabwo tuzanga kugura imodoka ngo umwuzure utazayitwara cyangwa se natwe kaduhitana, ariko nimubanze mushaka ubwami bw'Imana, nimugire kwizera kwa kundi Yesu yavuze ngo mbese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi, azasanga abantu bagiha agaciro ijambo ry'Imana, bagikorwa ku mitima yabo, ku buryo bazaba ari abantu biteguye kuba barekura byose ku bwa Kristo. Yesu ati munyure mu irembo rifunganye, kuko inzira ijyana abantu ku bugingo ari inzira ifunganye, ariko ijyana abantu mu kurimbuka ni irembo rigari, aho umuntu azagenda uko abyifuza, akagendana n'abe bose, akagendana n'ibye byose, mbese umuntu agashaka gukorera Imana n'ubutunzi. Ntabwo wakorera Imana n'ubutunzi ngo unyure mu irembo rifunganye, ntibishoboka, ahubwo wanyura mu nzira ngari, kandi amaherezo yayo ni ukurimbuka. Muvandimwe, fata icyemezo cyo kuyegurira Imana, hitamo kuyoboka Imana. Ibyo abantu baruhiye, ibyo bashatse igihe kinini, byarimbukiye imbere y'amaso yabo babyitegereza. Ndagira ngo nkubwire, ku musozo imbabazi z'Imana zimaze kurangira ku isi, vuba ubwo ubwoko bw'Imana buzaba butabawe. Umva amagambo dusoma mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, icyigisho cya 40 kivuga ngo gutabarwa k'ubwoko bw'Imana. Hari ikindi gishyitsi kizabaho gitandukanye n'icyaha cyabaye muri Siriya, gitandukanye n'ibintu byose byigeze bibaho ku isi bikomeye. Igishyitsi giheruka kizanyeganyeza n'imisozi ubwayo, ikajya yikoza hirya no hino nk'uko urubingo ruhungabanywa n'umuyaga. Tekereza kuri ibyo bintu. Ibirwa bizazika. Paje 445. Iryo jwi ritigishije ijuru n'isi, habaho umutingito ukomeye. Kuva abantu baba ku isi ntihigeze haba umutingito w'isi ukaze nk'uwo. Ijuru rigaragara nk'iryikinga rikikingura, ikuzo rivuye ku ntebe y'Imana risa n'irishashagirana, imisozi
irahungabana nk'urubingo ruhushywe n'umuyaga, maze ibitare biremereye kandi binini birameneka bikwira ahantu hose. Habaho gusuma nko guteguriza umuraba uteye ubwoba, inyanja izikukana umuraba ukaze, humvikana guhinda gukomeye kumeze nk'ijwi ry'abadayimoni bahawe inshingano yo kurimbura isi. Isi yose iradandabirana, yibira ikanuburuka umuraba wo mu nyanja. Ubutaka bwayo bwiyasa imitutu, imfatiro z'isi ziranyeganyega, impinga z'imisozi zirarigita, ibirwa bituwe n'abantu birazika. Ibyambu byo ku nyanja byari byarahindutse nka Sodomu kubera ubugome, bimirwa n'amazi yivumbagatanyije. Babuloni ikomeye yibukwa imbere y'Imana kugira ngo yuhirwe inzoga ibirira mu gikombe, ariyo burakari bwayo bukaze. Nuko amahindu manini ava mu ijuru agwira abantu rimwe, rifite uburemere bwaba nk'ibiro 40. Tekereza kuri ibyo bintu muvandimwe, n'ijambo ry'Imana. Imirwa yuzuye ubwibone yo ku isi irasenyuka, imidugudu ikomeye cyane n'ingoro z'abami, aho abakomeye bo mu isi barundanyije ubutunzi bwabo kugira ngo bishyire hejuru, ibyo bibanza kurimbukira imbere y'amaso yabo babyirebera. Maze inkuta za gereza zirarindimuka, abantu b'Imana bari bazifungiwemo kubera kwizera kwabo barasohoka. Ndagira ngo nkubwire ngo bidatinze abantu b'Imana bagiye kuzaregwa, bashyirweho ibyaha biremereye bikomeye, nka kwa kundi uwitwa Pawulo yashyizweho ikirego na Nero cyo kuba ariwe watwitse umudugudu wa Roma. Byashyizwe kuri Pawulo n'abakristo bose, yasaga nk'aho abereye umupasitori. Babashinje ko aribo batwitse umujyi wa Roma, nyamara wari waratwitswe na Nero kugira ngo abone uko ashyira dosiye kuri Pawulo. Mbese ubwo nta muntu waba wihisha inyuma y'ibi bibazo byose biba biri ku isi, guteza inzara, kubuza epfo na ruguru, imitingito, ibyorezo n'ibindi? Nta waba byihisha inyuma nka Nero wari umwami w'Abaroma. Mbese ubwo ntacyo twumva? Nta waba byihisha inyuma kugira ngo abone ikirego agomba gushyira kuri ba Pawulo? Nguhaye umwanya kugira ngo nawe witekerezeho. Ariko nsoza ndakubwira amagambo akomeye cyane ari mu gitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka, kuri paje yaho ya 29, igihano cya 29 cya 28, ahavuga ngo ntitwahamya neza ibizasimburana mu isi mu gihe kiri imbere, ariko icyo tuzi neza ni uko muri ibi bihe turimo tugomba kuba maso dusenga, kuko umunsi ukomeye w'Uwiteka uri bugufi cyane. Tugomba kuba maso tugenza gute? Dusenga. Igihano cya 24 kivuga ngo ikisecyo 24 na 25, benshi ni abadasobanukiwe n'ubuhanuzi bugendanye n'ibihe turimo, kandi bagomba gusobanukirwa neza ibigendanye n'ubu buhanuzi. Inshingano y'abayobozi ndetse ikaba n'iy'abizera niyo kuvuza impanda mu buryo busobanutse. Abarinzi nimurangurure maze mutange ubutumwa ariko kuri kwagenewe iki gihe. Twereke isi igihe turimo cy'amateka ya gihanuzi. Nimureke tubone ko turi mu gihe gisoza bavandimwe. 27 seho havuga iki? Ni naho nifuza gusoreza tugasubikira ahangaha. Haranditswe ngo twakagombye gukoresha imbaraga zacu zose ngo tubwire ab'isi uku kuri. Umuburo ukomeye uhamya ko umunsi w'Uwiteka uzaza utunguranye mu buryo bwihuse kandi butitezwe, ntugomba kubwirwa isi gusa, ahubwo ugomba kubwirwa n'amatorero yacu. Umuburo utangaje w'ubuhanuzi wagenewe buri mutima, ntihakagire uwibeshya akatatungurwa. Nta busobanuro na bumwe bw'ubuhanuzi bugomba kubibagiza ibimenyetso bitugaragariza ko icyo gihe gikomeye kiri hafi cyane. Ntihakagire uwibeshya akatatungurwa. Nushaka ubura umubwiriza umeze ute? Nushaka ubura umwizera umazemo imyaka ingahe? Nushaka ubariza ibitabo by'uko abahanuzi bingana iki? Nushaka uburi pasitoro, urwego rwose waba uriho, ntukigire kutatungurwa. Bityo inzira imwe rukumbi iri mu kuba maso.
Imana yo mu ijuru idushoboze kuba maso, kandi buri muntu wese asoze yibaza ikibazo ngo mbese niki kigiye kuba, mbese niba hari ibigiye kuba nta nasubiza inyuma, aho izina ryanjye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo, ibaze ngo mbese nanditswemo. Kuko mu Byahishuriwe 13:8 haravuga ngo Byahishuriwe 13:8 haravuga ngo abari mu isi yose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Imana irifuza ko amazina yacu aboneka mu gitabo cy'ubugingo, niyo hari ubuhungiro nyakuri. Ndakwifuriza komatana n'Imana, ndakwifuriza kugira umwiteguro muzima, ndakwifuriza gusa na Yesu, ndakwifuriza kubaho ukurikije ubushake bw'Imana. Ntiwite kubigushuka, ntiwite kubikurangaza, hanga amaso mu ijuru, itegure Yesu ari hafi. Nubwo isi yaducurira imigambi imeze ite, ariko Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Imana iguhire nshuti, Imana igwe kugira umwiteguro muzima. Mu gihe ibikuzengurutse byose ari urucantege, ubura amaso yahange mu ijuru. Yesu yaravuze ngo ibyo byose nimubona bibaye, nibitangira kubaho, muzubura amaso yanyu murebe mu ijuru, kuko gucungurwa kwanyu kuzaba kwenda gusohora. Ayo magambo ari muri Luka harahanditse. Kureba amaso, kubura amaso tukaraba mu ijuru, ntabwo ari ukwitegereza ikirere ngo tujye tugenda tumeze nk'abantu badafite mu mutwe atekereza neza tureba hejuru. Oya, ahubwo ni ukuvana intekerezo zacu mu isi tukazerekeza mu ijuru ahera cyane, aho Kristo ari ku bwanjye nawe asabira wowe kugira ngo niwemera kumwakira aguhe imbabazi ze, ubeho ufite ibyiringiro. Kuko aravuga muri Byahishuriwe 3:20 ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura, nzinjiriwe dusangire. Nubwo ibikuzengurutse byaba bikugaragariza ko nta cyizere, ariko muri Yesu kirahari. Imana y'amahoro igushoboze kunamba kuri Yesu, igushoboze kubura amaso ukayavana mu isi. Niba warurangariye mu isi n'ibyayo, ubura amaso yahange mu ijuru. Ibyo rero nibyo ngusabiye, nanjye mbyisabira mu izina rya Yesu, amen. Dusenge. Urakoze Mana idukunda, urakoze Mana ikiranuka. Mbasha kutumvikanisha neza ibi bintu nk'uko ubyifuza, ariko ndiza ntashidikanya ko Umwuka Wera agiye gukurikirana aya magambo yose yasomwe na buri jambo ryose ryavuzwe, kugira ngo abantu bakwiyegurire. Uduhe Umwuka Wera Mana yacu, uturinde kubireba ngo tuvuge ngo ibi niko byahoze. Ahubwo Mana, duhe gukorwaho n'ijambo ryawe, mbigusabye nizeye ko ugiye kubiduhera ubuntu, mu izina rya Yesu Kristo, amen.